mu kabasenyu twe hari imana igitabara imfubyi n'abapfakazi hari imana yongera kurengera abazengereye navuze ngo mbere cyane ndetse n'abazarikurikiranya ku mbuga nkoranyambaga
hari ijambo rigiye kuvuga ngo nzongera kukubaka kandi uzaba ugeze gute uzaba wubakitse mwavuze amamena kuba warabaye imfubyi ntabwo ubuzima burangiye kuba warasenye urugo ntabwo ubuzima burangiye kuba urarurira ntabwo biba bigarukiye hari imana ishaka kubaka bundi bushya hari abari kumurenge bamuzamurira imana Imani yamagara Yeremiya yamuhamagaye abantu barazengereye imisozi ngo yari yarumye hari harabaye igihe cy'ibiza kagungu ziraza zona ibintu navuze ngo amena cyane Imani ibwira Yeremiya mubwira ngo itegereze iyi misozi witegereze abayiriho ubabwire ngo nta kindi kizanye ngahure no kubaka avuga ngo amena cyane kira mugenzi wawe witeka ngo no kubaka uyu mugoroba wowe umurikiye wowe witeguye gukurikirana iri jambo wowe uza kuryisereramo muvuge ngo amena ibyasenye umutima wawe witeka ngo uze kubaka bundi bushya navuze ngo amena cyane reka duhereze Imana icyubahiro hano rero Yeremiya avuga amagambo akomeye aravuga ngo bwoko bwanjye nimwumve uko Uwiteka Imana avuga ngo Uwiteka gukuza urukundo uhereye kera ngo nta kindi cyatumye mukuza ngo nakugurije ineza yanjye nakwiyongereza nakugarura ngo kuko nzongera kukubaka ariko mwavuze ngo amahera cyane biba bigoye kubwira umuntu wigeze gusenya urugo yuko yakongera kubaka urugo biba bibwiye umuntu wabenzwe Imana yamuha amahirwe yo gushaka mwavuze ngo amahera cyane biba bigoye kubwira umuntu wabwira mu ishuri ngo uzongera wige ariko Imana ihari byose biremera avuga ngo biremera biremera hano hari umugabo w'Imana mu kanya araza gusenga ndabizi Imana yamuhamagariye kwirukana abadayimoni Imana yamuhamagariye guhangana n'imyuka y'ikuzimu mu bwenge amena cyane gira mugenzi ngo ibyo witekaje gukora no kukubaka nta kindi umwanditsi w'igitabo cy'abaheburayo yavuze amagambo akomeye aravuga ngo ni ukuri Yesu Kristo uko yari ari uko yari ari cya gihe cya Mose ngo n'uyu munsi uri kwageza gute uko yari ari cya gihe cya Aburahamu n'uyu munsi uri kwageza gute nta wundi wabonetse Aburahamu akagira ngo n'uyu munsi uri kwageza gute abari kumurengera umuze muri rero cyane Yesu Kristo wabanye nawe muri Jenoside n'uyu munsi uri kwageza gute kugira ngo n'uyu munsi uri kwageza n'uyu munsi uri kwageza azahora gutyo azahora gutyo mufashe mukomere imana amashyira izina ryacu haleluya arandikira avuga ngo Yesu Kristo uko yari ari cya gihe n'uyu munsi ni ko ari kandi ni ko azahoraho iteka ryose hari igihe umuntu agutesha umutwe icyo gihe aba yagutesheje umutwe wajya gusenga bikakunanira wagira ngo uraryamye bikakunanira ariko mwavuze ngo amena cyane ariko iri jambo riravuze ngo Uwiteka wakubonekeye kera ntiyemere ko ya kanseri gutwara Uwiteka wagukijije muri ya paruwasiyo reka duhereze Imana icyubahiro haleluya mwanga gukurusha urukundo rwanjye nangije ndakwiyegereza nkuwageza ineza yanjye kurinda imyambi yari kuriho navuze ngo amena cyane nzongera kukubaka kandi uzaba ugize gute uzaba wubakitse nimva ugira ngo amena cyane birashoboka ko uyu mugoroba uwo mugongo w'Uwiteka yaza akawubaka birashoboka ko Imana yagaruka kubaka umugoroba birashoboka ko Uwiteka navuze ngo amena cyane yarangiza intambara ziri mu kazi ngo wawe niwe kubonekera no kukurusha ineza ye no kukigenda n'ukuboko kw'Imana muri iriya ntambara habaye ukuboko kw'Imana sanguruza mu muryango habaye ukuboko kw'Imana aravuga ngo nzongera nkubake nawe uzaba wubatse nawe uzaba ugize gute wubakitse ariko mwavuze ngo amena cyane abagiye basengwa na bene wabo Imana yiteguye kongera kububaka abagiye basengwa n'intambara zo mu muryango Uwiteka yongeye kububaka ariko mwavuze ngo amena cyane ahari basengewe n'umugore w'umugenzi wawe iyo Uwiteka aje kubaka akuraho umwanda itagusenya Uwiteka uyu mugore aje kubyibasira mwavuze ngo amena cyane
Ngo zongera kukubaka. Yego. Nawe uzabugize gute? Kite. Mureke duhere simana cyangwa. Amina Yesu. Yeremiya yahanuriraga imisozi yari yarakakaye. Uyu mugoroba ndimo ndahanurira imitima iri imbere yanjye. Uyu mugoroba ndahanurira imitima izumvira ijambo. Nuko twabonye Imana yubaka. Yego. Ngo hari Imana yubaka. Hari Imana yubaka. Hari Imana igize gute? Yubaka. Nigeze ngi byumva mwavuze mwamena. Amen. Sanga umugabo yamusigiye abana batatu. Aba bana batatu baryaga rimwe ubundi ntibariye. Yari afite akazi y'agoronome yarahembwaga ariko inyatsi yari yaramusenye imiryango iramusenye batisiga abantu ugende ndamubwira ngo mva madamu mfite ngo amena cyane kuko nari mu ijambo ry'ubuhanuzi mvuga ngo amena cyane iyo mugenzi ngo turimo duhanura ibintu biremera uyu munsi mufite ijambo ryo guhiteka zo kukubaka kandi nakubaka uzaba wubakitse ndamubwira ngo Imana ijya kongera gushumbusha umugabo yarapfaka mu myaka 28 Mwana mupfakazi nawe wari umukunze bene wabo baramubwiraga ngo wagiye gushaka muri buriya bwoko tukubwira aba yashatse bati badutereye umwana umwaku ariko mwavuze amamena cyane iyo mugenzi ngo n'Imana yubaka abantu mukazi bagutoteza ziriya zikakubaka imiryango yawe mwavuze haleluya abumvira ijambo n'umusambiri w'Imana cyane shishutse abumvira ijambo n'umuyizamuye nzongera kukubaka kandi uzamugize gute wubakite Uzabugize gute wubakite Uzabugize gute wubakite Uzabugize gute wubakite Ari Imana yiteguye kubaka n'uza muri ibiganza Ugiye gusenga Imana mu izina rya Yesu Amen Wagerageje kubaka Satani aragusenyera Yego Wagerageje kwiga Satani ntiyagukundira Bene data turimo turarwana na Zakarande zo mu muryango Ntabwo ariko mwari babi ariko mwishwe na Zakarande zo mu muryango Mwavuze ngo amena cyane Abanye umwami utabera utirika karande Mumperereze Imana icyubahiro Ushobora kuba mu kazi Watanga raporo bakayibika bati warananiranye Ariko hari Imana iza kubaka Yego Wari warakurwanyije akagukurikira Ngo ngo n'Imana yirimo urabona ibyimikabane Mureke duhereze Imana icyubahiro Abahungu muri 2020 Imana ijya kubaka ni mubwire ngo amen Abitabwira kubaka n'Uwiteka Abitabwira kongera kwakira ni mubwire ngo amen Abirimo kwitegura promosiyo ari mubwire ngo amen Umwaka wa 2020 Imana ijya kubaka abantu bayiza yubake ni yubake Mwihereze Imana yubake Nzongera kujya gute? Kubakirwa ndimo ndasengana n'umuhungu ari muri Indonesia yarahagurutse abona poromosiyo yo kujya kwiga bene wabo baramubwira ngo urarushwa n'ubusa bazagaruka n'inyama umuhungu ngo agereyo bati mu mwijima harimo amabuye abiri navuze ngo amena cyane n'iri jambo ndabizi ko riza kumugeraho navuze ngo amena iyo mugenzi we ngo twabonye Imana yubaka twabonye Imana igira gute yubaka ngo agere muri Indonesia yakoze ikizamini cya mbere abaganga biba biranze baramubwira ngo harimo amabuye abiri ngo babage basangamo amasarabwayi abiri ariko umwana w'umuhungu ngo bamare kuyabaga mu indingana gutya bavuze ngo amena cyane ngo namwiriza kuri YouTube arampamagara arambwira ati umukozi w'imana bene wacu bankurikiye muri Indonesia nasize akazi nzi ko nje gushaka maitrise none ndapfuye inda yaramfinge navuze ngo amena cyane ndamubwira ngo humura hari Imana ijya yubaka abasenyutse hari Imana ijya itabara imfubyi n'abapfakazi hari Imana yongera kurengera uwasengereye navuze ngo amena cyane ndamubwira ngo ngamuriye inda n'umwijima ko bituza Kuri ngo amena cyane iyo turi mu ijambo ry'ubuhanuzi duturisha indwara iyo turi mu ijambo ry'ubuhanuzi duturisha urusaku iyo turi mu ijambo ry'ubuhanuzi duturisha karande iyo turi mu ijambo ry'ubuhanuzi navuze ngo amena cyane ugeze ngo ugomba uratuza sawa zongera nkubake kandi nihubake uzamugize gute wubakitse uzamugize gute wubakitse amaze iminsi itatu akoze ikizamini yarampamagara ambwira ati umukozi w'imana nagiye mu kizamini ndakora nta kibazo nagize uyu munsi nabonye amanota meza mvuga ngo imana irimo kubaka imana irimo kubaka mbonye imana yubaka abantu benshi mu mahanga imana ishimwe mbonye ijambo rigera ahantu hakomeye imana ishimwe mbonye abantu barimo kubohoka imana ishimwe wowe ukurikiye imbere yanjye nakubwira ngo hari imana yubaka imana ishimwe ahari amahirwe yo kubaka ubona yaragucitse ariko uyu mugore w'imana yiteguye kukubaka ahari wowe ubona ubuzima bwarakunaniye ariko turimo kubona imana yubaka ubuzima navuze ngo amena cyane ahari wasengerezwa n'urupfu
kumbi ariko bongera ukamana abaje no kusenga neno cyane kubera zimana kugira neza icyubahiro ijambo ryavuze ngo uwiteka yagukurusha ineza ye arakwiyegereza ngo neno cyane bwira mugenzi ngo uyu munsi uracyari muneza y'imana humura imana igarutse kukubaka imana ije gusana ibyangiritse imana ije gukora ikintu gishya kuri uyu musozi imana ije kubaka gashanda gashanda yaranzwe n'amateka mabi ariko kubw'ijambo ndahamya ngo uwiteka nayubake Hallelujah. Imviza rizaruzuye umutwe nagiraga ibiro 28 nari umunyabimaso nza kumenya ko hari imana yubaka ndaza ngarukira imana mbwira imana nabonga niba ugiye kunkoresha nanze izina ryo kwitwa muzehe ntabwo nzi imvi zagiye nikomere imana amasiyo hari ubusembwa tugerwa n'amateka hari ubusembwa bw'amateka umuntu akaba mugufi kubera amateka umuntu akaba nyirabukara kubera iki amateka Imana yankuyeho izina rya muzehe uyu munsi yagukuraho izina ryo kwitwa umupfakazi ukiri mutoya abari kumwe nanjye n'umubyeyi w'umucyo haleluya byavuze ngo nzongera kukubaka kandi ninkubaka uzabugeza gute abiteguye ko imana yabubaka nimukomere imana amashyi Eliya abwira abahanuzi ba Bali arababwira ati Imana irimo dusubirisha umuriro aba ari yo mana muzakurikira navuze ngo neza cyane Eliya nabwira ngo nimuyegere njye kurarama ndebe mu ijuru Imana igiye kugusha imvura yo kokoma navuze ngo neza cyane hari akavura kagomba kugwa ku buzima bwawe n'izina rya Yesu kugira ngo kwezi gutange akavura kuri iyo jo n'akavura kazahindura ubuzima bwawe mureke dukomere Imana amashyi mu izina ryawe yaranditse yesaya ngo yewe urengana we ugahungabanywa n'inkongi y'umuyaga ugasinda utanyoye ngo usize igikombe cy'ibidandabiranya ngo ngiye kukigukura mu maboko ngishyira mu biganza by'abakurenganyaga abiteguye ko imana yabikora nimukomere imana amashyi menshi cyane wagize igikombe cy'ibidandabiranya ku mugabo wishakiye wageze igikombe cy'ibidandabiranya ku kazi gatsindiye navuze ngo neza cyane kuba warakoze ibigahibi warakoze ikizamini ugatsinda ntibivuze yuko ubuzima butageragezwa ariko dufite imana ijya yubaka ijya igendereye bamaze kunanirwa ikabashyira mu mahoro ntambuguze dusenga imana mu izina rya Yesu ndabizi ko hari ibintu byagusenye bitandukanye ndabizi ko hari amagambo yatumye uva mu rugo rwawe nabizi ko wagerageje gushaka akazi ntibyemera stand up to go to worship Jesus stand up to pray ngwino dusenga imana mu izina rya Yesu mukomere imana amashyi mu izina rya Yesu tambuka wihuta hari ibintu byagiye bigusenya wahindanye ukiri mutoya ariko mbonye imana yubaka nawe kandi witeguye kuyubaka haleluya ijambo ryavuze ngo nzongera nkubake kandi ninkubake uzabugize gute hari amajwi yagiye awongorera imana ije kubaka bundi bushya hari amateka atarababereye meza bavuze ngo amenda ariko umugoroba tubabwiye imana yubaka reka twakire mukozi imana mu rwanda shyaka pasiteri adufashe gusengera abantu b'imana bajya nsenga musubiramo kugira ngo dusenge isengesho rimwe ko dutsinzwe n'ijambo rimwe ry'imana mana yatwiyemeye uyu mugoroba twumvise ijambo ryawe ko ushobora kubaka ahari harasenyutse none mana yera natwe niwe watwiremeye hari byinshi byadusenye imitima yacu yarangiritse tuzize ibyaha n'ibicumuro ongera utwubake kandi mbere yo kutwubaka banza utubabarire
utubabarire ibyaha byose twakoze, haba mu byo twavuze, mu byo twatekereje n'ibyo twagambiriye. Ahabonetse ibyaha byose Mana ubitubabarire. Urakoze kutubabariye kandi ko witeguye kutugirira neza. Andukura amazina yacu mu gitabo cy'abagombaga kurimbuka, uyandike mu gitabo cy'abanyabugingo. Natwe turabadukijwe rwose. Amen. Mana ishobora byose turagushimiye. Haleluya, haleluya. Kuko Imana ireba. Ijambo ryawe risigezeho ritubwira yuko ushobora kongera kubaka ahari harasenyutse, kugira ngo wongere uyeshe izina ryawe icyubahiro mu bugingo bw'abantu. Aba babyeyi imitima yawe yasenyiwe n'umubi Satani ubwo yabatezaga gukora ibyangwa n'amaso yawe, za karande zo mu miryango, ibindi byaha by'uburyo butari bumwe, ariko birakwiye kongera kukubaka mu izina rya Yesu. Bavuye mu myanya yabo bazi imbere y'amaso yawe, niwe bahaye agaciro, bahaye agaciro ijambo ryawe. Natwe twabasengeye, turabasabiye Mwami, guha agaciro ubugingo bwabo Mana dusenge ubuzima bwawe ngo bugende neza. Turatesha agaciro ibyabangamiye ubuzima bwawe. Reka bube kubagirira neza mu izina rya Yesu Kristo ya Nazareti. Haleluya, haleluya. Dukomere Imana amashyi. Natwe nk'itorero twumvise ko hari icyo twakora uyu mugoroba mu rwego rwo kugira ngo twubake itorero ry'Imana n'abantu b'Imana. Hari ibintu abantu bamenyereye yuko ngo duhora twaka amaturo, ariko twebwe nk'itorero ry'umungeri mwiza twatangiye gufasha abatishoboye ndetse n'abakene. Haleluya. Niba Imana ivuga ngo nje kubaka, hari uruhare rwacu nk'itorero twagira ngo batuzanire amatungo. Dusabe umuyobozi waje uhagarariye umurenge batwegereza amatungo kugira ngo tuyashyikirize imiryango twifuje korora koroza. Twifuza ko uwo tugiye koroza ihene nawe azi n'ibyara azitura itorero, itorero rikayiha undi. Itorero ry'umungeri mwiza twasanze kubaho twubaka ubuzima bw'abanyarwanda, harimo no gufasha imiryango itishoboye. Twabateguriye mituwere iwanye n'ibihumbi 83 na 85 mituwere de sante. Mwakomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Turimo gusaba yuko Imana yakongera igakingura imiryango, abantu bakongera kubona urukundo rw'itorero. Abantu benshi ibintu birakuba mu itorero ngo abapasiteri bakunda amafaranga, twebwe Imana yari yaduhaye twiteguye kuyatanga mu Banyarwanda. Ni hano mpagarara izindi nshuti yazanjye, dufite itsinda twahagurutse gufasha imiryango y'Abanyarwanda. Dufite impano y'ihene uyu mugoroba 12 tugiye gutanga. Mwakomere Imana amashyi kuko yadushoboje kubona izo hene. Dufite impano ya mituwere 85,000 mwongere mukomere Imana amashyi. Dufite impano y'amakaye n'amakaramu tugiye gufashisha abana biteguye gutangira umwaka utaha. Hari abana batoranyijwe batubwira ko badafite uburyo bwo kwiga. Haleluya, muvuge ngo amena. Aba bana rero ntabwo bafite uburyo bwo kwiga, twagira ngo nabo twabagenere amakayi n'amakaramu bihagaze 75,000. Nabwo mwakomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya. Hari umwana umwe ufite ikibazo cy'uko yaretse kwiga, afite imyaka 4. Hari amafaranga 500 batanga ku kigo. Uwo mwana njyewe n'umuryango wanjye twamwemere ko azarinda arangiza kwiga ayo mushuri ritoya rya materineri, tumwishyurira ayo mafaranga 500. Haleluya. Kandi ibindi bikeya, ibindi biracyaza. Twagira ngo Janvier atambuke adusomere urutonde. Umuyobozi arajya ahamagara umuntu bamushyikiriza itungo. Mukawitonze Clementina natambuke afate impano itorero ryamugeneye. Mazimpaka Alfonsine. Mukamazimpaka Alfonsina, nawe uzitura ihabwa undi, genda ufatire muyimuhereze. Mushimiyimana Edisa. Mushimiyimana Edisa, itorero umungeri mwiza ryakugeneye impano n'inshuti yazo. Imana iguhe umugisha. Uni munsi
muze murebe Yesu ni mwiza ni muze murebe Yesu ni mwiza cyane umurava n'ubushake bagaragariza ubuyobozi bw'umurenge mu bufatanye mu bikorwa bigiye bitandukanye tukanashimira kandi amadini buhagarariye turafashanya cyane mu bikorwa bitandukanye cyane cyane yo twatumye nk'inama ntabwo bakunze kubura baraboneka kandi natwe tubijeje ubufatanye burushijeho mu bikorwa bitandukanye by'amadini natwe kugira ngo murabibona ntabwo twabatengushye turitabira ubuyobozi bw'umurenge rero bukaba bubifurije kuzafatanya namwe mu byo muzifuza byose twashobora natwe ku ruhande rw'ubuyobozi rero turangije tubashimira cyane igikorwa mwagize kuko ngo kwizera kutagira imirimo ubundi ni imfabusa iyo ugiye neza ejo iyo neza irakugarukira rero mu gukangurira abaturage gukomeza kugira umutima ufasha ushoboye agafasha utishoboye ibyo mu rwego rwo kwigira rero nibyo n'umukuru w'igihugu cyacu abadukangurira kugira ngo kuko ibisubizo bizava muri twebwe ibisubizo ntabwo tuzabitegereza hirya no hino ntabwo tuzategereza impano z'amahanga burya iyo utegereje umuntu uko agufasha hari igihe iyo mfasha yitaza ariko tugomba kwishakamo ibisubizo muri make rero turabashimiye cyane dushimira ubuyobozi bw'amatorero atandukanye uburyo tugenda dufatanya mu guteza imbere igihugu cyacu imbere murakoze mwamukomera amashyi umuyobozi w'itorero umwungeri mwiza wateguye iki gikorwa kigendanye na gahunda ya leta y'u Rwanda yo gufashanya ku banyarwanda batishoboye abashoboye bagafasha abatishoboye turamushimira rero igikorwa cy'intashyikirwa akoze uyu munsi wa none cyo kureba uburyo yafasha abatishoboye kubona mitiweli n'abadashoboye kubona amatungo magufi kugira ngo bayabone turamushimiye cyane imana imuduhere umugisha nongera gusaba abayobozi b'amadini abenshi bari aha ngaha dukwiriye kugera ikirenge muke natwe tukagerageza gukora iki gikorwa kuko igikorwa cyiza iyo gikozwe kigira urwibutso rwiza kandi uretse na leta n'imana irabyibuka igatanga umugisha ku bakoreye igikorwa cyiza no ku bagikoze turashimira nanone kandi ubuyobozi bw'umurenge utahwemye kujya budutungira agatoki gahunda ya leta y'u Rwanda yo gufashanya nabo turabashimira kuko iyo badutungiye agatoki cyo twakora turagikora tugafatanya ibintu bikagenda neza nabo turabashimiye turanashimira abaje hano bose muri rusange abaririmbye abakomye amashyi n'ibindi bikorwa byose byakorekeye aha ngaha byari biri ku isonga yo gutanga amatungo magufi mitiweli no gufasha abana kugira ngo babashe kwiga ibyakozwe byose n'ababikoze byose imana ibibahe ibiduhere umugisha kandi ababikoze babone amahoro mu izina rya Yesu amen nk'umuyobozi w'itorero umungeri mwiza mbonye umwanya wo gushima imana yadushoboje kugira ngo dukore iki gikorwa cy'indashyikirwa mu by'ukuri umwaka utangira nagize umuhigo ndanabivuga mu rusengero numva umutima wanjye ufite gahunda yo gufasha njyewe navutse ndi imfubyi ntago nigeze nitambwaho ariko maze kwakira agakiza nafashe icyemezo cyo gukora ibikorwa byo gufasha umwaka utangira twasenze imana dusaba ko imana yadufasha tugafasha imwe mu miryango dukurikije inama nziza cyangwa ibikorwa byiza umukuru w'igihugu akora natwe twafashe iya mbere nk'itorero umungeri mwiza n'inshuti zacu zituba hafi dufata icyemezo turavuga ngo hari imiryango yabasha kwiteza imbere ariko kugira ngo umuntu umuhereze ifi umugisha kuyiroba niyo mpamvu twaguze izi hene 12 tukaba tuzishyikirije iyi miryango kugira ngo ijye korora
twatekereje ko hari abakristo basenga ariko badafite uburyo bwa mituelle de santé badafite uburyo bwo kwivuza hari n'abandi batari abakristo batarakizwa ariko turavuga ngo kugira ngo abantu bibuke yuko itorero rihari mu bintu twari turimo bikomeye byo kuvugurura amatorero n'amadini nyuma yo kuvugurura twafashe icyemezo cyo gushakisha uburyo twatangira kandi udutangira igikorwa ibi ni bice yadukoze turateganya ko buri mwaka cyangwa se buri gihembwe twiteguye ko tuzajya tubahamagara twabonye impano twabonye impano twabonye imfashanyo yo gufasha abo bakristo njyewe nk'umushumba nk'umupasiteri sinagombye kwibanza nahisemo kujya mbanza abababaye n'abaciriritse ndabizi ko ijambo rivuga ngo ukuboko gutanga guheshwa umugisha kuruta guhabwa niyo mpamvu rero mubona twakoze iki gikorwa cyane cyane ndabanza gushimira mwebwe mwadufashije mukatuba hafi mukuri mu gitondo cyakeye twabanje guhomera inzu umuntu utishoboye hari umubyeyi umwe wa udafite ahantaba leta yamuhaye amabati iranamwubakira ariko tubabwira ko natwe nk'itorero inzu tuyihoma hasigaye ahantu hato naho twasize tuhapatanishije nawe azajya bamo yibuke ko itorero umungeri mwiza aricyo ryakoze ntabwo ari twe tubikora ni imana yo mu ijuru turashimira imana yo mu ijuru idushoboje gukora ibi bikorwa n'ubundi muri plani mu migambi dufite ni ukugomeza gufasha imiryango itishoboye kuko ntabwo itorero tubereyeho kwakira ahubwo tubereho no gutanga nanjye ndabashimiye ndashimira bene data twafatanyije gukora iki gikorwa ndashimira ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'uhagarariye amatorero muri rusange mwese hamwe imana bampere umugisha amen.